Nongeye kugushimira aho ufashe umwanya ugiye gufungura iki kiganiro. Ngushimira ko ari utuma tugira imbaraga zo gukomeza gukora ibi biganiro. Kuri kamera zacu yo ntagiye kure, turi kumwe n'umwana mutoya yitwa Kelly. Ariko ibindi arabyivugira. Ushize wenda twari ikiganiro twakoranye mwarakibonye, ariko hari n'u sinakurengiza ko ari utarakibonye. Reka abanze yivuge ibigwi. Amazina yanjye nitwa Irakoze Kelly. Ndi umugenzi ufatanije n'abandi bagenzi gushaka ubwami bwo mu ijuru. Uwo ufungura iki kiganiro, Imana iguhe umugisha. Banza unabasuhuze ariko. Ndabasuhuje. Abasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, Imana ibahe umugisha. Ubushize rero tuganira rero tuvuga uti njye nzanababwiriza. Uyu munsi ugiye kutubwiriza iki? Ngiye kuvuga uburyo iyi si turimo yononekaye. Mbwire n'ababyeyi kwita ku bana babo bakabaha igihe. Mbega uyu munsi ugiye guhugura ababyeyi muri make n'abandi muri rusange. Ubwo rero ababyeyi bari imbere ya kamera rwose, umwanya ntubacike. Kelly agiye kuduhugura kandi mu mutega amatwi. Ngo reka tuguhe umwanya ubanze usenge, ubundi uhite ukomeza utubwiriza. Witeka Mana ihoraho, Mana idukunda, twongeye kugushima kutugejeje muri aka kanya tugihumye ku mwuka w'abazima uhabwa icyubahiro. Dufashe turangize iki kiganiro neza, nikirangiza turashima izina ryawe. Tubisabye tubyizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ahubwo Kelly, wenda mbere yuko utangira reka ubanze wibutse n'abantu ahantu usengera n'ukuntu wize ibyo kubwiriza. Nsengera mu Adventista w'umunsi wa karindwi. Ukuntu natangiye kwiga kubwiriza, natangiye nsoma Bibiliya. Ababyeyi banjye bansomeraga Bibiliya, noneho bakampa amagambo nkayafata mu mutwe. Noneho narangiza nkajya njya ku rusengero nkabwiriza, nkajya njya no kuri radiyo nkabwiriza. Nza kubona ko nifitemo impano, noneho nkajya ntegura ibibwirizo byinshi. Byagera nko kuwa gatanu twicaye hano turi umuryango muri iki gihe cya korona, nkabwiriza tukaririmba, twarangiza tukajya kuryama. Uvuga ngo ubona kuri radiyo ugeze kujya kubwirizayo? Ni radiyo yitwa Ijwi ry'Ibyiringiro, FM 106.4. Ese wagiye kubwirizayo byagenze bite? Baraguhamagaye bari bakubonye kugira ngo bakubwire ngo ujye kubwiriza? Twarabahamagaye, noneho tubabwira ko dushaka kuzajyayo. Ubwa mbere twagiyeyo turi abana nyine bo mu itorero. Noneho ndangije nari nkiri muto ndabwiriza, noneho nkuzeho gatoya mfite nk'imyaka 10 ndongera ndabahamagara tujyayo ndabwiriza, tukajya tukome. Twagiyeyo nk'inshuro eshatu turabwiriza, noneho korona izamo. Nari naranagiye ku ishuri ariko ngaruka ari kubera korona. Nabwo nkakomeza mbwiriza sinacika intege. Gose umunsi wa mbere ubwiriza kuri radiyo wumva gumeze gute? Umunsi wa mbere mbwiriza kuri radiyo twari turi benshi. Numvaga nta kibazo, numva mbwiriza nisanzuye. N'ubwa kabiri nabwo ngiyeyo, ubwo noneho nari njyenyine, nari mfitemo akantu k'ubwoba ariko nza gutinyuka ndabwiriza mbwira abantu. Ubwo se muri kuri radiyo urimo kubwiriza nta bantu wenda bahamagaye ngo bagire nk'ibyo bakubaza? Kuri radiyo barahamagaraga bakaka nimero ariko bakanabwira umunyamakuru ngo ajye adutumira kenshi, kuko ibyo twavugaga byari byiza cyane. Bari babifitiye inyota mbese. Reka tuguhe umwanya noneho natwe tubwiriza. Yego. Haleluya. Amazina yanjye nitwa Irakoze Kelly. Ndi umugenzi ufatanije n'abandi bagenzi gushaka ubwami bwo mu ijuru. Ndashima Imana yo yemera ko ijambo ryayo rivugwa ihabwa icyubahiro. Nubwo bitacyoroshye kuryumva, imitima ya benshi ikaba yarazimijwe no gushaka ubutunzi, nuko ijambo ry'Imana rikabura umwanya muri bo. Nyamara birengagije ko gushaka ubwami bw'Imana ari byo bizana ubutunzi buvanze n'amahoro yo mu mutima. Uyu munsi tuributsa abantu umugambi w'Imana
kwari ukumenya ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza mu yandi magambo ni ukuvuga inkuru nziza. Inkuru nziza kandi ni umuti uvura imitima ndetse n'intekerezo. Haleluya. Reka dusenge. Uwiteka Mana ihoraho, Mana idukunda, twongeye kugushima ko tugejeje muri aka kanya tugihumiye ku mwuka w'abazima uhabwa icyubahiro. Tugushimiye ko wemera ko ijambo ryawe rivugwa, ubumburira amatwi n'imitima yacu kumva no kumvira. Tubisabye tubyizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Icyigisho cyacu kiboneka mu gitabo cy'inama zigirwa itorero, paje y'179. Haravuga ngo, twizera tudashidikanya yuko Kristo agiye kuza vuba. Kuri twe, ibyo si umugani, ahubwo ni ukuri. Ubwo azaza, ntazazanwa no kutwezaho ibyaha byacu, no gukura amafuti mu ngeso zacu, cyangwa kudukiza indwara yo mu ngeso n'imico byacu. Niba uwo murimo ari wo dukwiriye gukora twese, ukwiriye gukorwa mbere y'icyo gihe. Ubwo umwami azaza, abazababera bazakomeza abababera. Haleluya. Abarinze imibiri yabo n'imitima bikera, bikezwa, kandi bigahabwa icyubahiro, amaherezo ni ukuzahabwa ubugingo buhoraho. Ariko abakiranirwa, abatejejwe n'abanduye bazakomeza babe batyo iteka ryose. Ntacyo bazaba bagikorewe cyo kubakuraho ikibi ngo bahabwe ingeso zera. Ibyo ni byo dukwiriye gukora muri iki gihe cyo kugeragezwa. Ubu ni bwo uyu murimo ukwiriye kudukorerwa. Dutuye mu isi yanze gukiranuka, yanze ingeso nziza no gukurira mu buntu. Aho turebye hose tubona kononekara, kwandura, ubumuga n'ibyaha. None se umurimo dukwiriye gukora muri iki gihe mbere yo guhabwa kudapfa ni uwuhe? Babyeyi, barezi, muduhe igihe, muturere, turabakeneye rwose. Mutwiyereke, mutubere ibyo mushaka ko tuba byo, nitwe si ejo hazaza. Mudushyire mu mishinga y'ibyo muzakora, mutubarire mu nyungu z'ibyo muzunguka, kuko muzatubazwa. Yesu araje ntibikiri umugani, kwezwa birubu. Yego, isi dutuyemo irimo ibyaha byinshi ni koko, ariko niyo si Pawulo yahagazemo amaze gukizwa. Uzireguza iki? Niyo si Eliya na Enoki bahagazemo bamaze kumenya Imana. Wowe uzireguza iki? Niyo si Aburahamu na Loti bahagazemo mu gihe cy'ubusambanyi bwinshi, mu gihe cy'ubugome bwinshi, mu gihe cy'ubwibone bwinshi, mu gihe cy'uburiganya bwinshi, ariko baranesheje. Wowe uzireguza iki ku munsi w'urubanza? Bwoko bw'Imana, mureke dukure ibishimwa mu bigawa, ibyo dusoma byera bise n'ibyo dukora. Twe kwitiranya ukuri n'ibinyoma, twe kwitiranya umucyo n'umwijima, twe kuryama mu gihe cyo kubyuka, utaratengamaye yarakerewe. Igitabo cy'umuhanuzi Danyeli, igice cya kane, umurongo wa 24, haravuga ngo, nicyo gituma ngusaba Nyagasani ngo wemere inama nkugira. Kuzaho ibyaha byawe gukiranuka, kandi ibicumuro byawe ubikuzeho kugirira abakene impuhwe, ahari uzungukirwa amahoro. Nicyo gituma ngusaba, mwene data duhurira ku mbuga nkoranyambaga, ngo wemere inama nkugira. Kuzaho ibyaha byawe gukiranuka, kandi ibicumuro byawe bikuzeho kugirira abakene impuhwe, ahara uzungukirwa amahoro. Nshuti zanjye, babyeyi banjye muri rusange, nimureke dusabe Imana idutsindire kamere. Yesu araje vuba cyane, maze njyewe namwe
tuzambikanwe ikamba ry'ubugingo. Nibyo mbasabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Mbere yuko dusoza, reka tuvuge no ku buzima. Kuko roho nziza iba mu mubiri muzima. Uyu munsi Imana iduhaye amahirwe yo kwiga kumutuvura indwara yo kwibagirwa. Indwara yo kwibagirwa iterwa n'uko umuntu yarwaye inzoka ya amibe cyangwa umutsi w'ubwonko wibutsa ukaba waribagiwe ukaba warasinziriye kubera impamvu zitandukanye. Muri izo mpamvu zitandukanye harimo nko kurwara toroma, kugira agahinda karenze intekerezo, kuba warafashwe ku ngufu bikagutera kwiheba cyane, kuryagagura, kurya ukahita uryama, ibyo byose bigatuma umutsi w'ubwonko usinzira. Ukaba wari ugiye kuzana igikombe mu nzu ukibagirwa icyo wari ugiye kuzana, ukaba wari uri kuganira ukibagirwa ingingo mwari muri kuganiraho, ukaba wari uri kwandika ukibagirwa ibyo wari uri kwandika, ukaba uri umunyeshuri ukibagirwa ibyo wize. Kugira ngo wivurire indwara yo kwibagirwa, ukeneye ibitunguru bibiri ndetse n'indimu n'ubuki. Uko bikorwa? Ukata ibitunguru bibiri by'umutuku, wamara kubikata ugafata indimu imwe ukayikamurira hejuru y'ibyo bitunguru, ugafata n'indi ndimu ukayikatakata mu duce duto. Ntukwiriye kugira na kimwe ujugunya, kuko buri cyose gifite umumaro wacyo. Yaba urubuto rw'indimu, yaba igishishwa cy'indimu, ndetse n'umutobe w'indimu ubwayo, byose bifite umumaro utandukanye. Warangiza kubikora gutyo, ugashyiraho ibiyiko bibiri by'ubuki, ukabirya mbere yo kurya. Ukabikora inshuro eshatu mu cyumweru, bikamara amezi atatu. Kuko byifitemo vitamine B ya 12 ndetse na B ya 6 ifasha ubwonko kwibuka ibyo bwibagiwe. Igihe cyabari cyanyuma nshuti tubonanye, Imana nibishaka tuzongera tubonane. Rwaruzi twatinyaga rukomeje kutwegera, nimwiyeze bakundwa tugiye kwambuka, nimwiyeze bakundwa tugiye kwambuka. Ubw'impande igiye kuvuga bidatinze, tuzumva cya kivugo cya Eliya na Enoki. Tuzaririmba ya ndirimbo ya Miriamu, tuzuzuzwe umwuka wera tubane na gitare. Tuzuzuzwe umwuka wera tubane na gitare. Ubw'Imana igiye kuvuga bidatinze, tuzumva cya kivugo cya Eliya na Enoki. Tuzaririmba ya ndirimbo ya Miriamu, tuzuzuzwe umwuka wera tubane na gitare. Tuzuzuzwe umwuka wera tubane na gitare. Mugire imyumvire myiza. Mbere yuko wenda dusengera, ngiye nashaka kubaza ko utubwiye ku bintu by'ubuzima, biriya bintu wabikuyeho byo? Nira, dufite igitabo hano kitwa Tumenye Kwivura. Nasanze kubwiriza gusa, mbona nakongeraho n'ikintu cyo kuvura abantu. Nkajya mbabwira imiti y'indwara zitandukanye, aho kugira ngo ugita igihe cyawe ujya kwa muganga ugatakaza ayo mafaranga, ahubwo ayo mafaranga wakagiye ukayagura iyo miti y'ibimera, ukaza ukayikorera ukayinywa ikakuvura. Nurese uba wabisomye ukabifata mu mutwe? Kuko ngiye nabona ukuntu bivuga ari nk'ibintu
wagira ngo ni nk'umuganga urimo kubwira umurwayi ukuntu agomba kujya yivura. Uba warabifashe mu mutwe, uba warigeze kubikoresha, wenda hakaba hari abantu bigeze ubibwira, bimeze bite? Narabisomye, akenshi na kenshi twe ntabwo dukunda kujya kwa muganga, dukoresha iyo miti. Usibye no kubifata mu mutwe, narabikoresheje. Iyo turwaye dukoresha iyo miti dukuye mu gitabo kandi tugakira. Ntabwo dukunda kurwaragurika cyane. Ubwo rero abari bagukurikiye nibazajya barwaye bajye baguhamagara ubavure. Aboya bajye bansanga kuri channel yacu yitwa Kamikazi Keriya, batwandikire muri comment twabaha ubusobanuro burenzeho. Ubwo rero mwabyumvisha badukurikiye, reka noneho udusohoreze n'isengesho. Uwiteka Mana ihoraho, Mana idukunda twese, twongeye kugushima nabwo ko dusoje iki kiganiro ari amahoro, uhabwe icyubahiro. Mana rero ndagusabye ngo uyu munyamakuru umurindire mu nzira zose ari bugendemo, ndetse nawe umva iki kiganiro ubaye kukumenya, ubaye kumenya ibyawe. Mbisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen.